Muraho neza turabashuje kuri Kita Secret Channel ni Teofile Mani Zabayo. Uyu munsi tugiye kubereka irindi somo ryiza cyane. Nubundi nkuko bushize twatangiye tureba amanota kuri lower E string, tugiye gukomeza turebe amanota ari kuri A string. Ni ukuvuga ngo nitumara kureba byibuze aya manota yose ari kuri A string na E string, tuzahita dutangira kwiga amanota bita amabari, bari chords. Amabari chords nariya mujya mubona nkunda gucuranga. Ni ukuvuga ngo rero tugiye kugira iki? Tugiye kwiga amanota ari kuri A string. Ni ukuvuga ngo dutangiye, mwabonye ko natangiriye aha. This is A string, A major chord kuri E string. Ni ukuvuga ngo root note y'iri nota iri kuri ahangaha kuri A string. Ni ukuvuga ngo A, inota rya A riri ahangaha, uri kubibona ku murya wa kabiri uturutse hejuru, na ahangaha kuri iyi note niyo A. Yumanutse nkuko twabibonye ahangaha, twabonye yuko kuri E string A twayisanze hehe? Twayisanze tumanutse, twabonye iki? Twabonye A sharp. Ni ukuvuga ngo rero nimba turi aha nariyo A, nitumanuka turahita tubona iki? A sharp. Nyuma ya A sharp twaje kubona yuko tuhari iki? Hari B. Ni ukuvuga ngo ahangaha yumanutse ahangaha ubukoze B. B, iyi ni B note. Wamanuka semitone hagati ya B na C, twabonye ko ntaki nta nota rindi ririmo. Ni ukuvuga ngo B ntago igira sharp. Yumanutse rero uhita ukora C. Nkuko nabigishije mu masomo yabanje mbere, wasubirayo ukajya kureba. Niyo mpamvu twabonye yuko iri nota iri ari C major chord. Niyo mpamvu twabonye yuko ari C major chord, kubera yuko ifite root note y'iri nota iri ahangaha. Ni ukuvuga ngo iyo umanutse twabonye ko uhita ukora C sharp. Wamanuka ukabukoza iki? D. Wamanuka ukabukoze D sharp. Wamanukaho ukabukoze E. Wamanuka hagati ya E na F na rindi nota ririmo. Ni ukuvuga ngo uhita ugwa kuri F. Wamanutse ugahita ugwa kuri F sharp. Wamanuka ukagwa kuri G. Wamanukaho ukamanuka ukagwa kuri G sharp. Wamanukaho semitone nanone ugahita ugwa kuki? Twabonye ko ari ni A n'ubundi ni A, kubera yuko iyo uvuye kuri G sharp tujya kuri A. G sharp twabibonye aha mu isomo rya mbere tureba kuri E string, tuvuye kuri G sharp twahise tugwa kuri A. Niyo mpamvu rero ahangaha ni A. Ubona ko twahise dutangiriye ya gitari n'ubundi uturutse aho umanuka, ni nk'ibyo navuze ahangaha. Biroroshye cyane, amasomo aroroshye rwose, kandi umuziki nyine icyambere ni ukumva ukawusobanukirwa, nta bindi biba byoroshye cyane. Warangiza ukinjoyinga life, ukinjoyinga ubuzima. Reka tubashimire gukurikirana amasomo yacu, mwebwe mukurikirana ibikorwa byacu kuri YouTube channel yacu ya Kita Secret Channel. Nje nkuko mubizi ni Teofile Mani Zabayo, ndabakunda cyane, bye.